udasanzwe. Nta muntu w'intungane uri muri isi kuri buri kimwe. Rero witegereze ubuziranenge ko mukundana, mwaba mubana cyangwa se mutabana. Yewe nta nubwo iminsi yose yahora ameze neza nk'uko ubishaka cyangwa se usanzwe umuzi. Indwara zo mu mutwe zishobora kuduca intege mu buzima cyangwa se zikatuzahaza mu buzima, zikatugira abanyamitima yoroshye. Nyamara buri mubano ku bantu bakundana ushobora gukura utiriwe ubangamirwa n'ibyo bizazane abantu banyuramo mu buzima. Igihe buri wese amenye icyo undi akeneye, ese n'umwanya arimo byako kanya. Ini M250 TV twasuje kandi bahaye ikaze, twabateguriye ibintu bigera ku icumi kwiye kwibuka igihe mwashakanye cyangwa se mukundana mutarashakana, ababaye mbese afite agahinda depression. Yewe ndi muhire rimwe kumenya ko igihe icyo ari cyo cyose depression cyangwa se agahinda gakabije kakwibasira umuntu, uko gutangira wumva ubabaye wihebye n'agahinda bishobora kuza bikamara amasaha make, yewe bikaba byanamara iminsi. Iyo ubajije umukunzi wawe impamvu atameze neza, rimwe na rimwe ashobora kuba atazi n'ibiri kujya mbere kuri we. Nyamara wowe ubona imyitwarire agaragaza idasanzwe nk'umuntu mwari mumenyeranye. Gusa hano ikintu cy'ibanze cyo kumukorera ako kanya no kumuhobera ndetse no kumuba hafi. Kabiri, kwitegura imimerere idasanzwe ndetse ishobora no kubangamira amarangamutima yawe. Mu bimubaho hazamo guhondobera, utubaraga duke, kumva adashaka kuvugisha abantu ndetse n'ibindi bigaragaza ko afite udutege duke. Aha rero iyo bimeze gutya ni byiza kumuba hafi ndetse nawe ukihanganira amarangamutima aba afite ako kanya muri rusange. Gatatu, kimwe n'ibyo tuvuze haruguru, ntabwo uzitega imbaraga zirenze ku mukunzi wawe igihe afite agahinda gakabije depression. Mu bintu biba agahinda gakorera umuntu harimo kumuca intege, agatangira kumva naniwe nyamara nta n'ikintu yakoze. Igihe rero umukunzi wawe ameze nk'udashaka gukora icyo ari cyo cyose, irinde kumushyiraho igitutu, mufungukira umubaza icyo yifuza muri ako kanya. Igihe mubana mwegere kenshi gashoboka, umuyambire mbese umwiteho mu buryo bwose kugira ngo yumve ko atari wenyine. Mushobora kandi kurebana filime mu ijoro, byafasha. Kandi kwishimana mu mikino no kumusetsa. Ninde udakunda guseka cyangwa se ngo yishimire icyamushimisha? Mushobora kureba amakomedi asekeje, kuganira musetsanya, kuririmbana ndetse n'ibindi byinshi byatuma yishima, ukamufasha kubikora. Gatanu, irinde gufata uburyo ari kwitwara ako kanya nk'aho ari we wanyawe cyangwa se nk'aho ari ko ateye. Hari igihe ibintu bikomera ku muntu ufite agahinda. Si byiza ko wumva ko umuntu ufite agahinda adakwiye kurakara cyangwa se ngo agire umujinya. Oya, kugira agahinda birababaza pe. Aho kumva ko ibiri kumubaho adakwiye kuba birimo, mwegere umufashe abivemo kuko birashoboka. Gatandatu, ibuka kumufasha inshingano asanzwe afite ndetse no kwitaho. Agahinda gakabije gatuma umuntu yiyibagirwa, agatangira kwiyanga ku buryo kwiyitaho byanga. Kumara igihe mu buriri unanirwa koga ni ibintu biranga uyu muntu. Biba byiza rero nk'umuntu we kandi umukunda kumuba hafi ndetse ukamufasha, ukamwibutsa iby'ibanze ndetse we n'ibindi wamufasha ukabikora. Karindwi, kubaha imbibi ze, mbese irinde kurengera umwinjirira. Nubwo twabonye ko ari byiza ndetse binakenewe cyane kumuba hafi muri buri kimwe, ni byiza kunyuzamo ukamuha igihe n'umwanya wo kwitekerezaho ndetse no kugira ibyo nawe agerageza ubwe. Igihe ntabwo biba bivuze ko atagukunda cyangwa se nawe utamukunda. Ikintu cya munani ukwiye kumenya nimba umukunzi wawe afite agahinda ntacyo bitwaye ndetse ni byiza kubaza inshuti yawe. Rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa ko haza undi muntu akabafasha, bishingiye wenda ku
ubumenyi yaba afite. Kuba wabaza inshuti yawe ikakugira inama ku buzima, ni byiza kugira ngo ubashe nawe gufasha umukunzi wawe arusheho kumera neza. Ikintu cyakenda ukwiye kumenya icyo umukunzi wawe afite agahinda gakabije depression, menya ko iteka bitazahora gutyo. Depression cyangwa se agahinda gakabije ni indwara ivurwa nk'izindi ndwara dusanzwe tuzi, malaria, inkorora, umugongo n'ibindi. Hari abaganga b'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe bafasha uwo ari wo wese ufite iki kibazo ndetse n'izindi ndwara zitandukanye zo mu mutwe. Depression ntabwo igira igihe cyihariye irangiriraho, biterwa n'uko umuntu yiyitaho, byaba mu byo akora ndetse no kugana abaganga. Ni byiza rero ko niba umukunzi wawe ari guca muri ibi bihe bibi, umufashe kugera kwa muganga bamusuzume ndetse bamuvure, haba hakoreshejwe imiti cyangwa ibiganiro. Igihe kiragera kongera kamera neza. Ikintu cyacu mukwiye kumenya icyo umukunzi wawe ameze nabi mbese ufite agahinda, menya ko agukeneye cyane birenze ibisanzwe. Yego ntagakeneye intwari iteka ihori hari muri buri kimwe cyane, ariko ko haba kubwe ni byiza cyane mu rugendo rwe rwo kumera neza. Ese waba uri kumwe n'umuntu ufite agahinda gakabije depression? Icyo twakubwira, ntabwo uri wenyine. Dusangize uko wumvishe ikiganiro muri comment. Ukeneye ubufasha cyangwa ikindi icyo ari cyo cyose cyihariye, twandikira unyuze kuri adresse ziri muri description. Niba wakunze iyi video kora like, niba utarakora subscribe ntugende utayikuze ndetse ukane no kukazogera, kugira ngo ibyo tugenda tubategurira buri munsi ntibikajye bigucika kandi bikugereho ku gihe. Dufashe gusangiza abandi ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo turusheho gufashanya ndetse twaguke ibyo wabibakusanyije kandi wabibagezagaho. Ndi Muhire Jean Claude, ndabashimiye.